niba koko ari inshuti zanjye bazanyumva, niba bumva banshaka ndahari hano mu rugo baza bakansanga yatukaganira nta kibazo. Indwanyi y'urukundo akaba n'umukobwa akoze ibidasanzwe ubwo yari nyampinga w'u Rwanda 2017. Miss Iradukunda Elsa wamenyekanye cyane kubera uburyo arwaniye urukundo rwe biza kumuviramo gufungwa. Nyampinga w'u Rwanda 2017 Iradukunda Elsa, ibikorwa bye nko kuvuza abantu amaso byakomeje kugenda bituma abantu benshi bagaruka ku bumuntu agira, ndetse n'uburyo akomeje kugenda agaragara mu bikorwa bitandukanye bya leta. Gusa icyo dushaka kukubwira kakanya namwe mu mateka ye kuva kwa nyiri mpaya dore ko ariho yavukiye kugeza kakanya ari kwitegura kurushinga n'ishimwe Dieudonné bakunda kwita Prince Kid. Ese ni ibihe bihe byagiye bimuranga? Yize hehe? Yagiye aba hehe? Ni iyihe mirimo yagiye akora? Dore ko benshi bagiye bagira amatsiko no gusobanukirwa byinshi bijyanye n'uyu mukobwa yagiye akora. Iyi ni Rwanda Trends, wakora subscribe kugira ngo tutumane 5/5. Nigeye nuko twese nk'abantu dufite imico itandukanye, dufite amakaraza atandukanye, ariko buriya twese turi umwe. Kwa nyiri nkwaya, ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatatu 1998, Miss Iradukunda Elsa nibwo yabonye izuba. Umukobwa utuye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, abana n'ababyeyi be bombi. Ise yitwa Mana Samueli, akaba ari umuvunjaji, naho mama akaba yitwa Mukandekezi Christine, akaba ari umucuruzi wikorera. Uyu mukobwa yakomeje kugenda amenyekana cyane, ariko ni umukobwa uvuka mu muryango w'abantu 8, akaba ari abakobwa bagera muri 6 ndetse n'abahungu 2. Ni ubundi nyiri umwana ikintu nakundaga gukorana n'ubu abantu bambona bagatungurwa, ni nakundaga kubuza umuntu ibintu byose byose nkamubuza, nturye, ntundebe, ntuvuge, ntuseke, ntagire n'ikintu na kimwe ukora, ibintu byose nkabikubuza. Iyo nicaye nkabyibuka cyane biba binyibukije biransetsa cyane. Miss Elsa kandi ni umukobwa ureshye na metero 1.76, akaba ari umukobwa ufite ibiro hafi 55. Nyuma y'uko uyu mukobwa amaze kuba nyampinga w'u Rwanda, yakomeje kugenda agaragara mu bikorwa byinshi bitandukanye. Ariko ikintu cy'umwihariko dushaka kugarukaho ni uko uyu mukobwa ubundi kwiyamamaza yiyamamarije mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Uyu mukobwa ese ubundi yize he kugira ngo abe nyampinga w'u Rwanda twagiye tumenya? Nuruhe rugendo rwe rw'amashuri? Miss Iradukunda Elsa yaje gutangira amashuri ye y'inshuke muri La Petite Prince, ari naho yaje gutangirira amashuri y'abanza ubwo umwaka wa mbere n'umwaka wa kabiri n'umwaka wa gatatu. Yaje kuhava agiye mu mwaka wa kane, aza kwerekeza muri Centre Scolaire Utunyenyeri, ariho yaje kurangiriza amashuri ye ya primaire. Imyaka 2 y'amashuri yisumbuye yagize mu gihugu cya Uganda, mu mujyi wa Mbarara, mu kigo bita International Window. Ahangaha yaje kuhava, aribwo yaje kugaruka mu mujyi wa Kigali, akerekeza kuri King David Academy ho mu mujyi wa Kigali. Kuva mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye yakomereje muri King David Academy ho mu mujyi wa Kigali, ari naho yaje kwinjira mu mwaka wa kane, akaza kwiga literature, economic na geography. Uyu mukobwa yaje kuhasoreza agana mu mwaka wa 2016. Nkuko yakomeje kugenda bigarukaho, yavuze ko inzozi yari afite ari ukuzaba nyampinga w'u Rwanda. Igihe cyari kigeze nk'uko yari yarabigennye, aza kwitabira ishorwa rya nyampinga w'u Rwanda 2017. Mbere yuko twinjira ku rukundo rwe na Prince Kid, icyo wamenya nuko ari umukobwa ukunda koga, dore ko ari umukino akenshi yakomeje kugenda agaragara agenda akina hirya no hino. Gusoma ibitabo akenshi bigaruka ku nkuru mpamo zagiye zibaho. Ikindi wamenya nuko ari umukobwa wakunze gukora ibintu bijyanye n'imideri iwabo mu rugo, bakunda kubigaruka kuko yakunda gutambuka nkabo, ndetse aka kanya ibijyanye no koga bitangiye ku myaka 10. Igikorwa kibonye nabonye ari igikorwa cyiza cyane cyateguwe ku bufatanye na Nyampinga w'u Rwanda 2017 ifatanije n'ibitaro bya Kabgayi, aho baje kuvura abantu bafite ikibazo cy'uburwayi bw'amaso, cyane cyane ku ndwara bita ishaza, aricyo cyatuzanye aha ngaha mu rwego rwo gushyigikira icyo gikorwa. Aho ni igihe yari atangiye kugenda ashyira mu bikorwa imwe mu migambi cyangwa se imwe mu bikorwa yari asezeranyije Abanyarwanda. Nyuma gatoya izi ngendo zatangiye kugenda zikurura umubano we hagati ye na Prince Kid, dore ko urukundo rwabo rwabaye ibanga ubwo yari abaye nyampinga w'u Rwanda 2017. Urukundo rwabo rwaje kumenyekana ubwo Miss Elsa Iradukunda yaje gutabwa muri yombi hari ku itariki 8 Gicurasi mwaka 2022. Icyo gihe yashinjwaga icyaha cyo kuba arimo arakoresha inyandiko mpimbano ndetse no kubangamira iperereza.
ku byaha uwitwa Ishimwe Diedone yashinjwaga bakunda kwita Prince Kid akaba n'umuyobozi wa Rwanda Inspiration Backup. Icyo gihe Prince Kid yaramaze iminsi afunzwe, abantu batangira kwibaza impamvu uyu mukobwa nawe yaba afunzwe, biza kumenyekana ko yarari mu rukundo n'uyu musore. Icyo gihe abantu baza guhishurirwa ku rukundo rwabo rugeze kure, ndetse atangira kubikimenya bose kugeza aho urukundo rwabo rwakomeje kugenda rugarukaho, rutangaho ingero na benshi bavuga ati uyu mukobwa ntasanzwe. Icyo gihe byateje ikibazo gikomeye cyane abantu bibaza ikiri kujya mbere muri Miss Rwanda. Ku itariki 24 Gicurasi 2022 Miss Iradukunda Elsa yaje kwitaba urukiko arimo araburana ku bijyanye n'ifunga n'ifungurwa. Bukeye bwa ku itariki 25 Gicurasi yaje kurekurwa ariko akomeza kugenda yitaba urukiko. Byakomeje kugenda bivugwa biza kugera mu mwaka 2023 uwitwa Prince Kid yakomeje kugenda aburana, ndetse na Miss Elsa akomeza kuza mu rubanza nawe akurikirana ibyajyaga mbere. Yaje gufungurwa mu mpera z'ukwezi kwa kabiri 2023. Abantu benshi birabanezeza, kunezerwa kw'abantu nibijyanye n'urukundo rwabo barimo baragarukaho. Byaje kugera ku itariki 2 Werurwe 2023 Ishimwe Diedone dukunda kwita Prince Kid ndetse na Miss Iradukunda Elsa Nyampinga w'u Rwanda 2017 batera intambwe berekeza mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo. Baravuga bati nemeye kuba umugabo wawe, nundati nemeye kuba umugore wawe. Bafashe ku idrapo hari kuwa kane. Uyu muhango wayobowe n'umunyamabanga nshinga w'urukogo w'uyu murenge Desire Nsabimana wabasezeranije, abantu benshi bakavuza impundu bati rwose icyo twe dutegereje turakibonye. Gusa ntago byaherereye aho ngaho, ubushinjacyaha bwarongeye bujurira iki cyemezo cyo kuba bararekuye Prince Kid. Ari nabwo yaje kwitaba urukiko mu kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatatu. Ntabwo birarangira kugeza na n'ubu, aho nabo batangaje ko bagiye kwinjira mu rubanza rwa nyuma ruzashyiraho iherezo ku bijyanye n'iki kibazo. Nakubwira ko Prince Kid ubundi ibyaha ashinjwa harimo icyaha cyo guhoza ku nkeke abakobwa bagiye bitaba ishinwa rya Nyampinga w'u Rwanda, harimo kwakishimisha mubiri rishingiye ku gitsina, ndetse n'ibindi byaha byakomeje kugenda bigarukaho mu rubanza. Nyuma y'intambara zose bakomeje kugenda bacamo, abantu bakomeje kugenda babikurikira, dore ko ubu ngubu nta ushidikanya avuga ko ariyo couple ya mbere muri iki gihugu cy'u Rwanda. Bavuga ko rwose bitewe n'intambara bagiye banyuramo hari byinshi bigishije urubyiruko ndetse na benshi bari mu rukundo. Nakubwira ko bafite ubukwe mu kwezi kwa cyenda, ndetse rwose abantu benshi ntibatinye kuvuga ko ku itariki ya mbere nzeri ukwezi kwa cyenda ngira ngo urabyumva neza mwaka 2023 ari ibirori bidasanzwe ku banyarwanda ndetse na benshi bakundiye couple. Ariko nubwo bazakora ubukwe ntago bizakuraho kazitaba urukiko muri uku kwezi kwa cyenda, aribwo tuzamenya umwanzuro w'urukiko ku kibazo cya Rwanda Inspiration Backup utegura Miss Rwanda Prince Kid wakomeje kugenda ashinjwa. Hari benshi bakomeje kugenda bavugwa muri iki kirego bavuga ko aribo bamushinja, ndetse n'ibimenyetso byagiye bigaragaza amakode yagiye ahabwa abakobwa bagiye bamushinja. Bamwe bakagaruka ku mazina namwe namwe tutashatse kugaruka aha ngaha, ariko byose tuzabimenya nyuma y'itariki izatangazwaho bijyanye n'icyo urukiko ruzatangaza. Gusa urukundo rwe na Elsa rwagizwe ibanga cyane ku buryo bukomeye. Twavuga ko ari aho ngo mu rukundo yari ahagaze n'abakobwa babiri gusa babashije kumenyekana, kandi nawe yiyemereye mu itangazamakuru. Iradukunda Elsa rero wahuriye nawe kuri SFB ni kaminuza yigisha ibijyanye n'ubukungu cyangwa se ubucungamutungo cyangwa se ubucungamari muri rusange. Reka tumuvugeho gatoya. Ubundi Iradukunda Elsa ni umukobwa wavutse ku itariki 25 z'ukwa gatatu 1998. Kuri ubu afite imyaka 25. Yavukiye mu muryango w'abana 8. Primaire yayigiye kuri Centre Scolaire Utunyenyeri. Secondaire yayize kuri King David hose ni muri Kicukiro. Amashuri yisumbuye cyangwa se kaminuza ari kuyisoreza muri Mount Kenya University, aho ari kwiga ibijyanye na business marketing. Ni ukuvuga ngo Elsa Iradukunda ni umukobwa w'igihagararo kirekire rwose, arashinguye kandi ni umukobwa ugira urukundo nk'uko byagaragaye cyangwa se byagaragajwe. Inzira ye y'urukundo cyangwa se inzira twakwita ko ari umusaraba yanyuzemo kugeza nubwo afungwa, ariko akeneye guharanira urukundo rwe yuko rukomera kandi rugakomeza.
no ni yingi tugiye kunyuramo ni nayo tugi igiye kudusoreza iki kiganiro cyacu. Reka twihuse tugiye muri rusange uko byagiye kandi nuko byatangiye. Inzira y'umusaraba y'urukundo igoranye undi mukobwa ari wese atavuga cyangwa se atapfa kunyuramo. Dore ko bamwe bavuga yuko rwose niwe mukobwa warusigaye mu Rwanda ufite umutima w'urukundo kandi ukunda kubyo bugaragarira bose. Dutangirane n'iyi nkuru ye twihuse cyane. Twavuga tuti umusore wari umuhanzi akaza kubivamo ajya gutegura ibikorwa bitandukanye by'ubwiza muri Miss Rwanda cyangwa se ahagarariye Rwanda Inspiration Backup. Akaza gukundana na Teta Sandara, nyuma yaha akaza gukundana na Nyaminga Miss Iradukunda Elsa ariwe mugore yo kuri ubu ngubu nkuko yabyivugiye mu kiganiro yagiye agirana n'ibinyamakuru nka Kote 250 mu mwaka 2016 aho yabajijwe ibibazo byinshi ndetse umunyamakuru aza gukomoza no ku kibazo cyamubazaga umukobwa yaba yarakundanye nawe kubwe yumva adateze kwibagirwa nicyo atandukaniyeho n'abandi. Ahishimwe yahise ahamiriza umunyamakuru ku buzima bwe yakundanye n'umukobwa umwe ariwe Teta Sandara. Bakundanye akarangiza bakundanye akirangiza kaminuza yarafite imyaka 26 ndetse nyuma yo gutandukana nawe akaba atarongeye gukundana kugeza ubwo yahuraga na Miss Elsa. Yagize ati nuko wenda nimbibabwira muri bugire ngo ni bya bindi by'abantu babeshyana, jewe ntabwo nakundanye igihe kirekire. Umukobwa nakundanye nawe yari Teta, ariko kuvuga ngo ikintu cyo kutamwibagirwaho nyine nuko ari we wabanje, nta kindi kintu cyihariye kuko nta bakobwa benshi nakundanye nabo. Sandra Teta nyuma yo gutandukana n'uyu musore twabwiye ko yahise akundana na Derek Sano baza gutandukana, ariko ubu ngo bafitanye abana n'umuririmbyi w'umunya Uganda Wizo. Byarakomeje umunyamakuru akomeza kumuhata ibibazo nk'uhata uri mu rukiko, ariko Prince Kid yakomeje kubyitwaramo neza rwose. Dore nkaho yabajijwe ikibazo kigira kiti ni mpamvu ki yatumye nyuma yo gutandukana na Sandra Teta uhitamo kudashaka undi mukobwa mukundana mu gihe bizwi ko Miss Sandra Teta we yahise acudika n'undi musore. Aha Prince Kid yaragize ati ubwo niko rwaje nyine, ubwo yavugaga urukundo n'urwo ngurwo rwaje. Uyu musore kuva yatandukana na Teta nta wundi mukobwa wigeze amenyekana mu itangazamakuru bakundanye kugeza igihe akundaniye na Miss 2017 Iradukunda Elsa. Sandra Teta wa kabiri uturutse buryo nk'uko mubireba aho ngaho na Prince Kid aho ngaho bari bamaze gutandukana cyangwa se bari bamaze igihe batandukanye. Urukundo rwa Prince Kid na Miss Elsa rwabaye igihe kinini kandi mwibanga. Nyuma gato yaho Miss Iradukunda abaye Nyaminga w'u Rwanda mu mwaka 2017 byatangiye guhwihwisa ko yaba akundana na Prince Kid, ariko akenshi basohokanaga bafatanya agatoki ku kandi, ariko bakirinda itangazamakuru cyangwa se bakirinda ko hari umuntu n'umwe watekereza cyangwa se ngakeke niba aba bombi bakundana. Aba bombi bakundanye kandi mu ibanga rikomeye kugeza mu mwaka washize, ubwo iby'urukundo rwabo byasandaraga biturutse ku kibazo cyabaye muri Miss Rwanda aho uwitwa ko yakundanaga nawe cyangwa se wamwitiriwe, aho Ishimwe Kagame Diodone yashinjwaga ibyaha byinshi bitandukanye yagiye akorera abakobwa bitabiriye Miss Rwanda, gusa yaraketswe kandi ibyaha ntibyamufashe kuko yaje kugirwa umwere nyuma y'igihe afunzwe hari imageragere muri gereza ya Nyarugenge. Reka noneho dupfundure rya pfundo twari twapfunditse rijyanye n'urukundo rw'aba bombi twavuze haruguru byo kwitanga guhura n'inzitizi kandi ukabasha kuzitsinda byarangira ukabasha kuba wakwegukana intsinzi. Aha nta kindi turi kuvuga ni inzira y'umusaraba Iradukunda Elsa yemeye kunyuramo bikagera naho afungwa kubw'urukundo. Niho twavuga tuti uyu nguyu umwe twamwita Romeo undi tutamwita Juliet bitewe n'intambara barwanye kandi yarangiye neza.